APR imaze gusezerera Gaditka bigoranye mbere y'umukino ubwoba bwari bwinshi mu mukino kubgwawe wabonye ute ubwo ayiheshusha bo ishusho yumpaye ni APR imaze iminsi sanka ifite igihunga nka isha kwemeza abafana APR ya politike nsha abatoza bashya abakinyi bashasha imikino yose itatu urebye ntago itandukanye n'uyu nguyu APR imaze gukina yabo Rayon Sport yabo Gaditka ubanza ndetse n'uyu nguyu ni ikipe yari magama hirwe gutsinda ikagera n'imbere y'izamu ariko abona haraza cyakintu cya precipitation cyo gushaka gutsinda byihuse bikarangira barase izimwe match bakazitakaza nka Rayon Sport niba ngo uyu munsi rero isho isize no match nuko APR byibura nyuma gutsinda hari nk'ikintu ni nko kuruhuka abakinnyi bararuhutse staff yaruhutse ubuyobozi baruhutse bagiye gutangira azira APR yanyaye ibe yakena mu kibuga kuko ni ikipe yari kene intsinzi ya mbere ngo ireranze nyine isa nkaho itangiza sezo igaragara nyine kubyibura ishobora no gutsinda kuko buri gitego n'ikintu cy'amere kigwara mu kibuga ushaka gukina ishoka byose n'utsinde kuba ari bashoboye gutsinda no match ni nk'ikintu navuga ko ari umukino usize habayeho none kuba tugiye kubona APR yanyayo umutoza Cyril Froge ni iki yahinduye kuri uyu mukino cyangwa se impinduka koze mu gice cya kabiri zimaye n'umusaruro zo wazibonye ute afatireho cyangwa bo nge nubwo nibe navugaga ntago mbona ko yahinduye ibintu byinshi kuko imikino ibyo amaze iminsi akina n'ibyo yanakinaga n'uyu munsi impinduka abakinnyi basimbuye uyu munsi bitwaye neza by'umwihariko Baka agiye mu kibuga mu gice cya kabiri cyane cyane uretse ko we yanagiyemo kubera ko pica yaravunitse ariko yigaragaje cyane mu gisha Gilbert ajyamo asimbuye atsindira n'igitego ntago wava ngo bahita bakomereza burya kuko biragorana kuko hari factor nyinshi ziba zabaye hari igihe mu kinyo ajyamo afite amaraso mashya y'ikipe yananiwe kubera abandi babanjemo bamubanjirije ariko bakoze amanota cyane cyane bakangiye niwe wankomvinse ku buryo ashobora no kubona umwanya ubanzamo hanyuma icyo ngicyo ubwacyo kirafasha umutoza icyo agomba gukora nawe nyine yarari kuri pressure reka kuba utaratsinda match nimwe ahubwo no kubakira kuri ibi ngibi akaba yakwitwa neza mu mikino iri imbere kuko hari uduhanga tumwe na tumwe tugiye turi mu ikipe nashobora kudukosora natwo bizafasha cyane kuko na umutoza ubona ukina kandi ufite experience nini cyane mu mupira w'amaguru byari kuba bibi cyane yaba ari iyo baza gufungurira kuri izi match za shampiyona gifitemo uku kutamenya squad yiwe ariko sofa nk'uyu mukino wa Gaditka urangiye uratwereka ko iyi kipe ya APR umutoza Cyril Froge amaze kuyimenya amaze kumenya ngo uyu muhuje n'uyu byatanga iki uyu muhuje n'uyu byatanga iki urebe match ya Gaditka ya mbere ibanza nibwo yabashije kumenya ko Baka yamushyira mu kibuga gakina ariko uyu munsi n'umwe mu bakinnyi bamufashije cyane nibwo yabashije kumenya iminota yageje yaho umuntu witwa Gilbert nibwo yabashije kumenya uko yakinisha abakinnyi ni match yo kwishyura none imweretse indi shusho nsha yo kuba yakoresha none umuntu nka Shibubu kuri nimero 8 niba rero yamaze kumenya ikipe shampiyona biri buze koroha ese shampiyona baboneri kanyarwanda b'ikipe ya APR babashije gukina neza APR irimo abanyamahanga byananirana niyo mpamvu rero iyi APR yamaze kujya mu munyamahanga amaze kumenya aho agomba guhagarara n'icyo agomba gukora nta kintu kidasanzwe kiri buze kubagora muri shampiyona kuko shampiyona isanzwe ari ibintu byabo rwose cya mbere ni ukumenya gukinisha Shibob inshingano yari amaze iminsi ari kumuha biragaragara ko noneho atangiye kumenya Shibob akamenya n'icyo ashobora kumufasha muri mediane ye igihe cyose yaba ahagaze neza niba abantu babibonye kugira ngo ikipe ya PFC itsinde uyu mukino bisabye ko akuramo Picu akarekeramo Tadeo Ruwanga uri kumwe na Shibob ariko noneho usa n'uwagarutse nyuma agahagarara imbere ya Tadeo hanyuma akohereza imbere umuntu witwa Ruboneka niba Ruboneka yamaze kwigira imbere ni umuntu ufite ubushobozi bwo gusunika iyo mipira myinshi afite sans dobi ni umuntu watera amashoti menshi hanyuma ya rero yasabaga Shibobu aturutse ku icumi yayikora neza ahagaze ku munani nicyo kintu rero akoze afashe Shibobu amushyira kuri nimero 8 ntiyamusaba ibintu byinshi cyane jya uyifata uyikine n'abari imbere yawe yifate uyobore umukino amubereye kapiteni utambaye igitambaro amubereye umuntu uyoboye umukino ayoboye umukino ruboneka atanga umusaruro w'ibijya imbere na baba winga noneho biwe batanga umusaruro uhagije bitandukanye n'igice cya mbere yari yakoresheje umuwinga upfuye witwa ruboneka amukuye ku ruhande mwije mu kibuga hagati bitanze umusaruro ndatekereza ni umutoza wigiye ikipe mu kibuga atangiye kuyimenya inamuhaye umusaruro wo gutsinda ibitego bibiri ku busa arakomeje aya makipe yo mu Barabu afite uburyo amaze kubavanse kuko niba ubona ikipe iri gukora transfer ikaba yakishyura umukinnyi miliyoni na urwo ni urwego rw'imitekerereze umuntu aba yatangiye kugira ariko ni ikipe zikinika nanone kuvuga ngo ikipe yaguze umukinnyi wa miliyoni n'igice ikipe yaguze umukinnyi wa miliyoni ebyiri ni ibintu bikinika ni ibintu bikinika igisigaye ni kimwe ni ukumenya ngo ese iyi home advantage nk'uko tubikoze kuri match ya Gaditka birashoboka ko dushobora kwiprofita kuri match ya Berkane ibyo byose ni ibintu bishoboka mu mbabare ni match ya Pyramids
iyo match ya pyramide rero icyo bagomba gukora ni ukurwana n'uburyo iyi home advantage nkuko bikoresheje kuri match ya Gadika bakayikoresha no kuri pyramids igisigaye bajya mu Misiri bakirinda kwinjizwa byinshi icyo cyonyine nicyo bisabwa kugira ngo bagere mu matsinda.